aje ninjoro arakingura abaza abana be ngo ninduhane arazara mama garuka mbere nina mwitaba bwa kabiri nina mwitaba ita agiye ikiringi taragihakingura kubera ari asinze maze sinzi ikintu navuze ahita mfata mu ijosi aranika mukora hera ngiye kuvuzindura ahita nyambura ubusa ahita nkanguramo ikariso. Amakuru y'uwo mwarimu w'imyaka 37 y'amavuko wigisha kuri ecole primaire Ntonde mu murenge wa Kayumba mu karere ka Kamonyi ukekwaho gusambanya umwana w'imyaka 10 uniga kuri icyo kigo ndetse ufitanye isano ya hafi n'umugore we ajya kumenyekana yaturutse ku byo uwo mwana yavugaga byumvikanisha ko ashobora kuba yasambanyijwe ijwi n'ibindi bimuranga. TV na Ruedo wanu byabihinduye yaje ninjoro arakingura abaza abana be ngo ninduhane arazara mama garuka mbere nina mwitaba bwa kabiri nina mwitaba ita agiye ikiringi taragihakingura kubera ari asinze maze sinzi ikintu navuze ahita mfata mu ijosi aranika mukora hera ngiye kuvuzindura ahita nyambura ubusa ahita nkanguramo ikariso abona kunsambanya maze arangije ahita afata umwenda we ahita amanagura. Naramurebye mbese ndebye mbona yabyimbye mbona umwana afite inzara hano mbona umwana afite izindi hano ubwo biba biranyobeye. Iki kintu kiramutse tugipfukiriwe ni twebwe twazagifungirwa. Nyuma y'ibi abarera uyu mwana babimenyesheje ubuyobozi bw'umurenge nabwo bubohereza ku rwego rushinzwe ubugenzacyaha RIB rwihutira kumwohereza kwa muganga. Bavuye ku bitaro bya Kabgayi babwiye TV na Radio 1 ko basanze yasambanyijwe koko. Umwana agiye ku kimwe ajya kwa mukonje hiryaho ariko umugore yari ari mu micuca curuza bamwe aryama mu cyumba abana uyu ngo aryama muri salo noneho bigeze hagati arakinguza isa afata ku munwa aramupfuka amuhindurizwa se amukubita urushyi ngo ashaka gukuramo ngo ikariso yari yambaye ariko ibintu basanze kweka bwe basanze byarakozwe. Ubwo TV na Radio 1 byakurikiranaga aya makuru uwo mwarimu ushinjwa gusambanya umwana w'imyaka 10 ntibyabashe kumuvugisha gusafashwe n'inzego z'ibanze ari ku murenge wa Kayumbu. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'Uminani Jean Paul yabwiye ibi bitangazamakuru ko ubuyobozi bwahise bumushyikiriza urwego rushinzwe ubugenzacyaha RIB ngo rukurikirane icyaha cyeko cyo gusambanya umwana. Yigisha ku kigo cy'amashuri abanza cya Ecole Primaire Ntonde. Hanyuma rero ejo nibwo mukuru yamenyekanye bikekwa ko ashobora kuba yahohoteye umwana bafitanye isano ariko n'umwana w'imyaka 10 umukobwa. Amakuru akimara kumenyekana n'umwana nawe bwe hari ibyo yemereraga wumva twihutiye rero kumushakisha dufatanyije n'inzego zibishinzwe kugira ngo ashyikirizwe ubugenzacyaha bamenye niba ayo makuru ari impamo koko. Icyaha cyo gusambanya umwana kiri mu byaha by'ubugome gishobora kuviramo ubumuga umwana mu gihe cyatinda kumenyekana cyangwa mu gihe abazi uwagikoreye babihishiriye ntibabitangaho amakuru ngo yitabweho n'abaganga ndetse abwe n'ubutabera. Ugihamijwe urukiko rumuha ibihano bikomeye birimo n'igishobora kugera ku gifungo cya burundu bitewe n'ingaruka mbi kigize ku mwana. Uwo mwana w'imyaka 10 wo mu murenge wa Kayumba mu karere ka Kamonyi ushinja umwarimu w'imyaka 37 y'amavuko ko yamusambanyije bose twirinze gutangaza amazina yabo muri iyi nkuru yatangiye kwitabwaho n'abaganga ndetse ngo ahawe imiti murinda ingaruka mbi zitandukanye ziterwa no gusambanwa. Daniel Dushimumuremyi, TV1 mu murenge wa Kayumba mu karere ka Kamonyi.